Jesus! Bimeze bite, bro? Ni sawa. Bro, kubona nje kugusura ukahita ukinga, bro. Nde wakubwiye ko abandi basura aya masaha? Sema bro, hari amasaha atari ayo gusuriraho se mwana? Ntabwo ubona ko Ugereranyije aya masaha yaba ari ay'iki? Aya masaha ni ayo kurya. Ntanabikekaga. Sinakonje igihe cyiza mugiye kurya se? Mwatetse se, bro? Ariko utagira ubwenge ntiwanatekere. Ufunze kuko nkeneye kuza se? Nta biryo bihari. Ese bro, nsomye hano kuri ingofero handitseho ibiryo se? Mwana, ntabwo nzanye n'ibiryo, njye kugusura nyine ngo ndebe ukuntu umeze. Ejo se uzajya ku ishuri se mwana? Nuko rero uze nyuma y'aya masaha. Mwana, bro, iki gihe niko musigaye mumeze mwana. Ariko reka nze nkwereke, ndahagarara hano kwa kuki. Saa 9 ziragera, naje hano saa 6, hano saa 9 ziragera. Asesha, ntago wumva? Ndabyumva mwana, naje kugusura ngo ndebe ukuntu umeze. Ejo uzajya ku ishuri ndetse mwana, ngo ushaka n'umuntu akanagusezera mwana, ngo uzagire amasomo meza. Merisi, ndishimye kuba mfite inshuti yawe nkawe, ndishimye cyane, mfite amasomo meza.